hari umuntu umwe jya kugira ngo anyigishe urukundo niki ese urukundo koko mu byukuri rubaho ko ni benshi babishidikanya ariko babishidikanya kubera ko hari impamvu zabyo nta kuntu wavuga ngo urukundo rubaho uzi neza yuko uri kuganiriza umuntu uka ufite abandi bantu iruhande niko tuzamenya yuko ufite urukundo ntago bizashoboka mbahaye ikaze cyane mu kiganiro cy'uyu munsi murabibona ko ntari mu rugo nizere yuko mumeze neza cyane kandi muri kugira ibihe byiza aho muherereye hose uyu munsi rero ndagira ngo ntange ibintu bitatu bituma umusore yegera umukobwa burya umusore uko nabibonye ntapfa kwegera umukobwa adafite target hari impamvu ki ituma akwegera ntago uzabona uri gutembera mu muhanda cyangwa se uri kugenda you know ahantu ku rusengero cyangwa se runaka uzahura n'abasore benshi uzahura n'abantu benshi bashoboka ariko nuhura n'umusore uyu musore azaba yarakwizeho cyane kenshi gashoboka ikintu cya mbere navuga ko akenshi abasore navuga nka 80% bareba ubwiza bw'inyuma cyane right so iyo bakwegereye nuko hari ikintu cyabanyuze nuko hari ikintu bakunze kuri wowe kandi bifuza kugira ngo gihoreho buri munsi niba barakubonye wisiga makeup izi zadutse zo mu maso you know biriya bintu basigaho akabyishimira buri muntu wese agira guye buri muntu wese agira uburyo akunda ashaka kuba yarabonye warisize ziriya makeup zo ku maso ashaka kuba yarabonye warahinduye imisatsi ashaka hari ikintu gituma akuzaho mu byukuri akanakikubwira ati mana yanjye urugero ati nabonye amaso yawe ntago nakwihanganira kubaho umunsi ku wundi tudahuje amaso cyo ni ikintu cya mbere umutima mwiza abasore muwandika aho hasi right so ayo maso yawe ndayakunda cyane nkunda uburyo useka nkunda icyo kintu rero cyatumye agukunda ni icyo kintu cya mbere cyatumye akwegera akanakuramutsa ati hello ikindi ashobora kuba yarakunze taye yawe waba ubyibushye they don't care buri muntu wese abafite urukweto rwe abafite choices ashobora kuba yaragukunze kuko ubyibushye ashobora kuba yaragukunze kuko unanutse kuko ukunda gukora siporo kuko you know hari ibintu byinshi abasore mwansobanura aho hasi ni ibihe bintu mureba tuma muba attract cyane ibyo bintu mubishyira aho hasi kugira ngo abakobwa babimenye ushobora kuba mukunda mwe so icyo ni ikintu cya mbere navuga gituma abasore bakuzaho n'uburyo wiyitaho nibyo bintu ugumya gukora ntago birangirira aho ngaho iki ni ikibazo gikunda kugaragara cyane iyo umaje kugira na niyo chance ukabona yuko umusore mu byukuri abikomeje murakundanye none waza kugera ahantu ku rwego ruri hejuru ibyo bintu ukaza kubireka ugasanga nkaho wisanzwe uti an nageze aho ngera ntago nzongera kubikora you know uko muri kumwe ukumva ubaye comfortable ariko ukibageza cya kintu cyatumye akwegera so rero iyo uzi neza yuko hari impamvu yatumye akuzaho umya ukore icyo kintu icyo nicyo kizatuma mu byukuri urambana n'uwo muntu kandi mugasaza ikindi kintu cya kabiri hano ntabatindiye nikiye gituma umusore akuzaho 99% bisubiremo 99% iyo umusore agiye guhitamo umukobwa bagiye gukundana apana umukobwa wo kuryoshya ndavuga umukobwa bagiye gukundana urukundo nyarwo ntibazakubeshye umusore iki kintu cya kabiri akigenderaho kandi yitonze cyane ni gute witwararika ese uri umuntu woroshye cyangwa se uri umuntu ufite intego y'ubuzima ugendera
iyo musore yakubonyemo icyo kintu ntabwo akuvaho kuko abona yuko uri umukobwa ufite orientation ntabwo abona yuko uri umukobwa mu by'ukuri bya bindi byadutse ati reka turyoshye uyu munsi ejo tubivuyemo ndafata undi ni nko kugira igitabo paje kuri paje paje kuri paje ugahindura iyo umusore yabonye yuko ufite target y'ubuzima bwawe ari wowe wishyira imbere cyane mu buzima bwawe hasimbuze mu rukundo ndavuga mu kwiyitaho wenyine udashaka kugira ngo uwundi muntu aze mu buzima bwawe kugira ngo aguhindure ahubwo wowe wenyine mbere y'uko uwo muntu aza wari ufite gahunda y'ubuzima bwawe ugenderamo so iyo umusore rero abona yuko ufite intego y'ubuzima ataje ngo akubwire ati bya bindi byadutse umusore aza ati niba utampaye iri joro ubuzima bwacu buhise burangira ahangaha ibintu byacu ni ahangaha birangiriye se fini you know akabona ko wihagazeho ntabwo uri umuntu uri easy you know ntabwo sinzi ko nabisobanura ntabwo uri easy ku kwirekura sirtu ahangaha ndabivugira mu gihe umuntangira ukimenyana n'umuntu ntiyaciye kabiri arakubwiye ati ese uri ready yuko yuko umpa urukundo rwa rukundo rukomeye cyane navuga rwo mu buriri right reka turase ku intego directement iyo umusore akujeho mumaranye iminsi ibiri cyangwa itatu ine akabona ko uri easy uratambaza niko nabyita you know akabona yuko wirekura you know ntago byamufashe igihe ntago yacukuye zahabu ngo ayigeremo kure cyane yayisanze iri aho ngaho yahise ayifata ako kanya so iyo abona yuko rero uri umukobwa wihagazeho utari umuntu uri izi utari umuntu utanga buri kintu cyose ako kanya icyo ni ikintu bagenderaho mu guhitamo umukobwa bashaka kugira ngo bahe urukundo nyarwo rwa rundi utari rwa fake right mu nyumve neza utari rwa fake ni uburyo wowe mukobwa witwararika imbere ye nta bintu byinshi niba uri izi cyane ya aragufata izi kandi aguprofite kandi yigendere ariko niba umwiga ugafata umwanya umunsi ku wundi ukamenya tuzi umuntu ese uyu muntu mu by'ukuri arabikwiye kugira ngo abone n'ukuntu nteye you know abifitiye vraiment power ki kugira ngo ambone icyo rero umusore arakikubahira cyane iyo abonye yuko utari easy utari easy utari gukoresha sex yawe kugira ngo abe ari wo mutego wo gutuma ugumana n'uwo muntu no kwiyubaha ni ikintu cya mbere nasubiramo cya mbere gituma umusore aguha agaciro ntuzeme rero guta agaciro kawe kugira ngo unezeze undi muntu ni byiza yuko urindira the right time kuko icyo gihe kiraza ntabwo mu by'ukuri kirangira icyo gihe kiraza kwageza swa yuko muzabonana umunsi umwe ariko wabanje kumwigaho wamaje kumenya uti uyu muntu ni uwuhe ntubifate easy way toujours ikugwisha mu bintu biri dangereux so ni byiza rero kwitwararika hahandi umusore akubona akavuga ati voila uyu niwe mutima w'urugo uyu niwe numva yuko nshaka kugira ngo mbane nawe uyu niwe wamvunnye uyu niwe watumye mparanira kuba uwo ndiwe uyu munsi uyu niwe nzasiga mu rugo nkumva yuko nta dute n'imwe mfite muri njyewe kuko mbona yuko abikwiye ikintu hano cya nyuma ngiye kurangirizaho wowe mukobwa niba uzi neza yuko uri kumenyana n'uwo musore ngo kirazira cyane ntawukorera abami babiri hari impamvu ki uyu mugani uriho bivuze yuko mu gihe wemeye guha urukundo umuntu umwe
make sure uwo muntu umwe numwe umusore rero kugira ngo aguhitemo nuko making sure yuko mu byukuri wakarabye amazi y'abantu b'inshoreka iruhande iryo ni ibanga rya gatatu rikomeye cyane ugomba kumenya mu gihe uri gukundana n'umuntu menye yuko uri gukundana n'umuntu umwe gusa bitari babiri cyangwa se batatu bane baba papa baba iruhande cyangwa se baba sore bandi bakunda kwivangavanga mu bintu ukamenya uti narakarabye hari umuntu umwe nihari hari umuntu umwe nshaka kugira ngo anyigishe urukundo niki ese urukundo koko mu byukuri rubaho kuko ni benshi babishidikanya ariko babishidikanya kubera ko hari impamvu zabyo nta kuntu wavuga ngo urukundo rubaho uzi neza yuko uri kuganiriza umuntu uka ufite abandi bantu iruhande niko tuzamenya yuko ufite urukundo ntabwo bizashoboka ikindi kintu hano cya nyuma ni ikihe gituma umusore mu by'ukuri agusaba urukundo cyangwa se mugumana ubuziraherezo niyo wowe mukobwa uzi neza yuko ushyigikira supporting cyangwa se wowe mudamu supporting umugabo wawe cyangwa se umusore wawe bini ibintu bituma urukundo rukura umunsi ku wundi musapotinga mu buhe buryo ni iki kintu uzi neza yuko umusore wawe akunda ese waba ugifatira umwanya nibura ukamwereka yuko ukizi cyangwa se ugikunda ntago bivuze yuko ibyo akunda byose yuko ugomba kubikunda ariko se ni uwuhe mwete umwereka yuko mu by'ukuri muri kumwe nawe you know akunda gucya gukina basket wowe umunsi ku wundi uriciraguraho eh nawe ndambiwe ibyo bintu byawe kubera iki ukunda gukina amagemu kubera iki ukunda kujya gukina football ibintu nk'ibyo ngibyo kubera iki ukunda kusohokana na bari aba you know urivovota umunsi ku wundi umusore rero yabona yuko umushyigikiye mu bintu akunda cyangwa se umugabo ni kimwe gituma urukundo rwanyu rukura umunsi ku wundi ya nibyo ngibyo rero mu byukuri nagira ngo mbabwire ibintu bitatu ugomba kwitaho cyane cyangwa se ugakomeraho kugira ngo urukundo rwanyu rukomere menya kwiyitaho uko yakubonye mbere kuko hari impamvu ki yatumye akwegera kuko hari ikintu yakubonyeho so gumya wiyiteho haba mu myambarire imirire yawe imyifatire yawe you know uburyo wigaragaje ku nshuro ya mbere biharanire kubikora buri munsi kugira ngo umunyure umunsi ku wundi menya kumushyigikira muri buri kintu cyose agomba kuba akora uzi neza yuko akunda haba mu mikino haba mu kazi ibintu uzi yuko ari passionné nabyo gerageza ubimushyigikiremo mutera inkunga mu bitugu biparticipemo se nabyo nabyo ni byiza cyane kuko iyo abibonye abona yuko ati ntabwo ndi njyenyine hari umuntu hari team mushyira hamwe aho kugira ngo wumve yuko mushyira hamwe kugira ngo mube umwe ikindi niba uzi neza yuko uri kumwe n'uwo muntu haranira iteka kugumana nawe wirinde n'umunsi n'umwe kumuvangatiranya n'abandi bantu abo bose b'inshoreka abo bose baza kugira ngo bashaka kugira ngo urukundo rwanyu ruzambe iyo niyo target yabo ntumbwire yuko batabizi yuko uri mu rukundo baba babizi bafite information abo bashaka kugira ngo bazambye ibintu so gerageza ukwitinge ahubwo ukore kuri ibyo bintu ko ari bitatu wite kuri uwo muntu wawe urebe uburyo urukundo rukura umunsi ku wundi iryo niryo banga rero nababyira nizere yuko video y'uyu munsi mu by'ukuri igira icyo ifasha abakobwa bamwe na bamwe banyandikiye bansaba ibyo ngibyo cyangwa se abadamu icyo nicyo kintu nabasaba kugira ngo mukore kugira ngo urukundo rwanyu rukomere nibyo ngibyo rero nabateguriye nizere yuko hari uwo birafasha kandi Imana ibarinde cyane aho muri hose cicao bye bye.